Icya mbere ni uko umuyobozi umuryango wa FPR Inkotanyi uvuga ari umuntu ugomba kuba akorera ku ntego zayo. Intego za FPR Inkotanyi zigizwe n'amahame, amahame remezo y'umuryango. Nta muyobozi muri FPR wihimbira ibye, umuryango wamaze kubyubaka byose. Uyu munsi chairman wa Nyarugenge aramutse atari uriya, atari nyakubahwa Dea, akaba ari undi uwo ari we wese wicaye hano, nta kintu gishya yaba aje guhimba, kuko structure, imiyoborere n'imikorere irubatse. Benshi bajya bibaza uko u Rwanda ruteye. Mu Rwanda nicyo gihugu cyonyine buri muturage wese ari umuyobozi. Tumanuke tujye mu isibo murebe, sibyo? Mu isibo hariya hasi, uko tugenda tuzamuka, udafite inshingano mu isibo azifite ahantu akorera. Bivuze rero uru ni u Rwanda rw'abakozi, ni u Rwanda rw'abayobozi. Twitwara dute rero muri iyo mpinduramatwara? Ijambo impinduramatwara ni revolution. Mu minsi yashize nyakubahwa chairman yigeze kutuganiriza muri Unity Club, arimo kwibaza Abanyafurika icyo turwaye, twabaye iki gituma n'uyu munsi tukiri aba ngaba, tumeze gutya. Mu gisilamu mvuga sabirira, gusabiriza, ahari simbizi niba ari icyo bivuga, ariko nzi ko natuye Nyamirambo, murumva hari dukeya nzi. Urabona umuntu ukabona ntabwo yuzuye neza, n'umuyobozi w'akarere urabona hari ibindi bintu ategereje ku muyobozi wundi wo hejuru ye. Ubwo gitifu w'umurenge we ntabwo namuvuzeho, cyangwa uw'akagari, cyangwa umukuru w'umudugudu na mutwara sibo. Umuyobozi mpinduramatwara aba agomba kuba yumva icyo cyitwa idéologie y'umuryango wa FPR Inkotanyi, imirongo migari ya politiki yo kuyobora iki gihugu. Nibaguha kuyobora akagari ka Kabuguru ya mbere cyangwa iya kabiri, cyangwa se kano kagari ka Kiyovu, cyangwa ukaba uri umuyobozi mu nama njyanama yako, uhitegereza guidance, guhabwa amabwiriza? Oya, icarana n'abaturage bawe, wicarane n'abo mufatanyije kuyobora, mubazanye ngo: "Hano dukwiye gukora iki?" Ibi ngibi ndagira ngo mbibabwire yuko umuryango wa FPR Inkotanyi hari ibyo utunenga. Kuwa gatandatu wa nyuma w'ukwezi tujya mu muganda, ariko ni umuganda udateguye. Abantu bo mu Kiyovu, abantu bo muri Nyarugenge hano hagati, ntabwo nzi uko hitwa ubwo, hagati ya Matewusi na Commerciale, kuwa gatandatu w'umuganda dukora iki, uretse kuba gusa buri wese azi yuko afite kupakupa mu rugo? Kandi ubwo turi ku mpeshyi, nta byatsi bihari byo gukupakupa, ariko ukajya kubona ukabona umuntu asohotse mu nzu na kupakupa. Kupakupa irajya gukupa iki hano muri iyi mihanda yo muri free zone, car free zone? Nta gihari. Bivuze rero yuko impinduramatwara yacu ntabwo turayumva, sibyo? Ntanze urugero ruto kugira ngo mwumve yuko hari ibikorwa byinshi, hari imirongo migari twebwe tutari twagira iyacu. Turimo turavuga abo bakobwa n'abadamu bacuruza imibiri yabo, atari ukubera ko ari ubukene, kubera ko gusa ari ingeso, nyamara bari mu midugudu, bari mu isibo yacu. Nta nubwo babayeho nabi, kuvuga yuko barimo gushaka ikiri buze kubatunga muri uyu munsi nijoro rizaza ejo, ariko twarabifashe tubigira iby'abandi ku ruhande. Uwo ntabwo ari umuyobozi mpinduramatwara. Amasaha yacu y'akazi, amasaha yo gukora, cyane cyane muri utu dukaritsiye two hirya mu nguni. Nababwiye ko ngewe ndi umuturage wacu hano i Nyarugenge, mba ngenda mba ndeba. Iyo ukase ahantu usanga abantu barayobotse utu tuyoga twadutse, ni utwo mu nganda, biba byanditseho, hariho na S-Mark ya RSB, ariko ikintu cyitwa ibisindisha, inzoga. No kuvuga ibiyobyabwenge bimwe bikomeye byo kuvuga ngo umuntu afite urumogi cyangwa n'iki. Mbanze mvuge mbese ikintu twamaze kwakira muri communauté y'Abanyarwanda. Umuturanyi wanjye birazwi yuko ari kazizi, yinjira mu kabari saa 4 za mu gitondo, akagasohokamo saa 7 za nijoro. Mu gitondo ntawe uzi ikindi kintu ari buze gukora, ariko ntawe uramubaza ngo utungwa n'iki? Aya mafaranga, tuvuge yuko afite amazu apanzemo abantu akodesha, ubwo bukode bwashiriye mu kabari. Ariko wowe nanjye duturanye nta kintu na kimwe turabivugaho. Dutegereje ko nyakubahwa chairman ubwe azabitubwira, noneho twangiza tukaza tukajya kubikora nabi. Murabizi, iyo duhaye umurongo tugenderaho yuko tutajya tunawubahiriza. Hari ibyo tubwira, twarangiza twe tukagenda tukamanuka nk'amarobo adatekereza. Ubu munsi azavuga ku kintu kijyanye n'izi nzoga z'inkorano, akavuga ku kintu kijyanye n'ubusinzi n'ubwomanzi n'uburaya, twe tuzamanuka tumeze nk'abantu batareba. Nta scénario n'imwe, nta kintu na kimwe twateguye, nta bintu byo kuvuga ngo dutegure byibura. Ubundi iyo ujya gukora ikintu, ujya gushyira ikintu mu bikorwa, urabanza ukagikorera experience. Muraza kumbabarira indimi z'amahanga zangijemo, nkorera muri serivisi zitwara abagenzi mu kirere, tuvuga indimi. Ubundi ngenda Umunyarwanda uvuga Ikinyarwanda cyuzuye, ariko hari ahantu nyine muza kumva kakajya kaza k'Agafaransa cyangwa Akongereza cyangwa Agaswahili, nabyo birakunda. Icyo nshaka kuvuga, niduhabwa umukoro tujye tubanza twicare natwe ubwacu tuwibazeho, tuwukoreho. Sibyo bayobozi? Niduhabwa umukoro wo kuvuga ngo abaturage bacu bafite umwanda, nibatubwira ngo ibitaka ntabwo bikwiye kwinjira muri kaburimbo, ntabwo ari ukugenda ngo duhite tuvuga ngo uriya muntu wahinze ibishyimbo bimaze kuba uruyange ngo turabiranduye. Sibyo? Murimo muranyumva? Kuko iyo ntabire nuyiranduramo ibyo ngibyo, ejo mu gitondo irabibaye ibyondo. Ariko nanone ntabwo dukwiye gutuma aho hantu hakorerwa ibyo hatagenewe. Ibyo mujye mubyumva kandi mubigire ibyanyu, kuko birangira n'ubundi byitiriwe imiyoborere ya FPR Inkotanyi, kubera ko ntabwo twigeze tubitekerezaho. Niba ufite ari imwe ihinze ibishyimbo, ibishyimbo byatewe mu kwezi kwa 11 cyangwa mu kwa 12 cyangwa mu kwa mbere, ni ukuvuga ngo mu kwezi kwa gatatu, mu mpera z'ukwa gatatu, mu kwa kane bizasarurwa. Eza bizasarurwa ari igitonore cyangwa se bizarindira byume. Twangije ibintu bibiri: ubukungu bw'igihugu, twangije isuku twashakaga, twangije n'ibindi. Ariko kuko tutigeze tubiganiraho, icyo gusa kikagenda kigahita kibyangiza. Ubwo muzi ibintu byinshi tumaze kwangiza nk'abayobozi bagomba kugira impinduramatwara ya FPR Inkotanyi. Umuyobozi impinduramatwara rero muri FPR Inkotanyi akorana n'abandi, ntabwo ari icyemezo cyanjye ngewe gishyirwa mu bikorwa igihe mfite abantu banzengurutse tugomba gufatanya mu gufata ibyemezo. Iyo bimeze gutyo biba bibaye ubuyobozi bwa dictature. Dictature mu Kinyarwanda bayita igitugu, ni ndiyo bwana. Twebwe ntabwo tukivuga ndiyo bwana, twese tuvuga ngo yes sir. Umuntu aravuga, yazana igitekerezo, aho kugira ngo ubanze ugichallenginge, ubanze mukigeho, ugahita uvuga ngo yes sir. Iyo yes sir irangiza, mubanze mujye inama. Niyo mpamvu dufite injyanama kuva ku mudugudu, ku kagari, ku murenge, ku karere, dufite njyanama. Aho turumvikana? Uwo niwe muyobozi mpinduramatwara w'umuryango wa FPR Inkotanyi. Ibi bibazo byose inzego bwite za leta zihura nabyo, zirirwamo, impamvu nyamukuru tubihoramo bikanga gushira, bikanga kurangira, ni ukubera yuko ntabwo dukora coordination, ntabwo duhuriza hamwe ngo dutekereze ibikorwa by'uyu munsi ni ibi, ibikwiye gukorwa ni ibi, ibikwiye kuvugururwa ni ibi ngibi.